Amarembo y'ijuru ni wowe Busikete, ukomeje kugaragara mu bikorwa by'ubusinzi, uburaya ndetse n'ibindi byinshi. Ikindi kandi witonde, ugaragaze discipline aha ngaha ntabwo byemewe kuhasindira. Akira mwana wanjye. Ninde ukubwiye ko tunywa inzoga hano? Uratangiye, garagaza discipline aha ngaha. Ugiye kubazwa ibibazo byinshi, nubitsinda urakingurirwa ubwami bw'ijuru, nubitsindwa urasubizwa hasi n'amaguru. Ugiye gusubizwa ku isi n'amaguru nukomeza kugaragaza ubusinzi bwinshi hano. Ibibazo ugiye kubazwa urabisubiza neza. Yewe, nta kibazo, mwana wanjye. Busikete, ukomeje gusinda ukagaragaza uburaya bwinshi buvanze no gutukana cyane, wabitewe n'iki? Ni inzoga nyinshi uba wanyweye, cyangwa nukomeza kugaragaza uburaya bwinshi ntabwo uzinjira mu bwami bw'ijuru? Ntabwo ikibazo ubitewe, reka sikirima. Uretse gato, ibyo ntabwo byemewe. Gutukana, gusinda ntabwo byemewe. Ubusambanyi uri kuvugwaho muri iyi minsi, ibyo nabyo ntabwo byemewe. Nubikomeza tugiye kugusubiza ku isi nta kindi kibazo, nta n'integuza, kandi urasubirayo n'amaguru wanakubiswe. Ibyo ngibyo nubikomeza nuko biri bukugendekere. Urabyemera? Ngaho garagaza discipline cyangwa tugusubize ku isi n'amaguru. Yarajye ko mu gihugu ahari. Birarangiye, tugiye kugusubiza ku isi n'amaguru kuko wanze kwihana, wanze kugaragaza discipline. Ugiye gukuramo inkweto zawe usubire hasi, usubire ku isi n'ikirenge, kandi ugende n'amaguru upfa kugeze. Kuguha amahirwe ya nyuma, nukomeza kugaragaza discipline mbi uragenda n'amaguru. Nuwitonda turaguha indege usubize ku isi, ariko ugende n'indege. Urabyemera? Yego sha. Ngaho rero itonde maze ugende witonze, ufate indege yawe hariya, nurangiza usubire ku isi, ariko ugende ugabanye ubusinzi, ugabanye n'uburaya. Ikindi kandi ntuzongere kugaragara mu bikorwa by'ubusinzi n'ubusambanyi no gutukana. Ngaho genda kandi ukomeze gusenga. Wakoze abana, ariko ntabwo w'abana yewe muto wavuye mwana we, yewe ndarugira, nta kibazo mwana, ikigira mwana, nta kibazo mwana we, bigira.